Hamwe na Ange Mutsinzi umukinnyi wa JAV kuva mu gihugu cya Norvège ahangaha Antananarivo Rivo haciye amasaha make cyane nyira ngo Ange uhageze usanga bagenzi bawe hano muri camp ya Equipe Nationale umeze ute urugendo rwagenze gute abandi usanze bahagaze gute muri rusange tumeze neza ni urugendo rutajworoshye kuri bamwe ariko group imeze neza abakinnyi bose tumaze kuhagera navuga ko nasanze morali hejuru Sesiyo ya mbere y'imyitozo mukoze bigenze bite mwumvaga muriponda gute kuri njye numvaga ari sawa nubwo harimo akananiro gake bitewe n'urugendo twagize ariko muri rusange wabonaga ko abakinnyi bameze neza ntabwo bagaragazaga umunaniro So muherukana amezi makeya mutahana intsinzi ngira ngo muje mikino mpuzamahanga ariko yagishuti gahunda nk'ingi iwe nk'umukinnyi wiyakira utuyibona ute situ nk'imikino biri mu gihe gukina muri iki cyumweru nibyo agaciro kuko ni ibintu twari tumaze igihe twaka biradufasha nk'abakinnyi kwitegura imikino kuri njye rero biranshimishije kuba tubonye imikino yo ni nk'ariyo kwisuzuma kugira ngo twitegure matches ziri imbere ni byiza cyane muri rusange we nk'umukinnyi ku giti cyawe na club yawe iyo muhamagaye muri equipe y'igihugu nk'ubutumire nk'ubu byakirwa gute situ muri club kinamo ni ibintu biba bishimishije kuko buri mukinnyi wese aba yishimye umukinnyi wese yahamagaye mu equipe y'igihugu aba yishimye muri rusange noneho muri equipe zo hanze babiha agaciro cyane baguha agaciro y'uri umukinnyi w'equipe y'igihugu si match imwe si match ebyiri umaze gukina na Manzi mugenzi wawe mukina ni nyuma iyo partnership bawumva iza neza mumaze kumenyera nuko mu byifuza navuga ko imeze neza tumaze igihe dukinana guhera muri Rayo yumbonye chance tukaba twakinana cyangwa yabonye chance tukaba twakinana ni ibintu byiza numva dufitanye partnership nziza kadusoze rero nyirango tuba duti ku mukino wa Botswana muheraho abanyarwanda mwabahikiye kizere si tudushingiye ku mukino wa South Africa muheruka gukina kandi mukawitwaramo neza ikizere twabaha nuko tuzatanga ibyo dufite tuzatanga imbaraga zose kandi ubu ngubu dushaka kubashimisha tuzakora ibishoboka kugira ngo tubashe kubashimisha urakoze